Reka nongere nguhe ikaze inshuti yanjye wowe udahwema kunkurikira aho uri hose, uri uw'agaciro kandi uri uw'ingenzi kuri channel yacu tunyuzaho ibiganiro bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero amakuru ahari ni menshi, amakuru ari gucicikana ni menshi, uyu munsi dore ko Nyabugogo habereye ibintu twavuga ko ari ibintu bitabaho, Nyabugogo habereye impanuka iteye ubwoba, abantu bacikiye amaguru, abandi barapfa, Mana yanjye we, Mana yanjye we, ni ibibazo kabisa. Byifashe bite? Byatewe n'iki? Bigenze ute? Bihagaze bite? Ndari ngo ngusobanurire gatanu kuri gatanu, umakinge sure urebe ko wakoze subscribe, ukore ku nzogera kugira tujye tubana mu biganiro byacu bigiye bitandukanye. Hano bagize ngo Nyabugogo bisi itwara abagenzi yakoreye impanuka muri gare. Ni bisi itwara abagenzi yakoreye impanuka hano muri gare ya Nyabugogo. Bagize bati imodoka itwara abagenzi yagonze inyubako ikatirwamo amatike muri gare ya Nyabugogo ahakorera sosiyete yitwa Zebra. Urukuta rw'inyubako rugwira abari bayirimo. Ni ukuvuga ngo iyi modoka ya Zebra igonze inzu ikatirwamo amatike, urukuta ruhita rusenyuka, abantu baba bari aho barahagongerwa, impanuka ikomeye cyane, impanuka abantu benshi bavuzeho byinshi bitandukanye, impanuka itwaye ubuzima bw'abantu benshi. Bakomeje bagira ngo iyi mpanuka yabaye ahagana saa saba z'amanywa, ambulance zahise zihagera kugira ngo zijyane kwa muganga abakomeretse na polisi yihutira gutanga ubutabazi. Umwe mu baturage babonye iyi mpanuka iba yabwiye Blessboy TV Show ko igihe imodoka yari iturutse i Muhanga igeze Nyabugogo igonga coaster yari iri imbere yayo iri kugenda buhoro. Ati kuko yari ifite umuvuduko mwinshi yahise imanuka igonga inzu. Hari uwo dukorana bamutwaye ameze nabi cyane. Uwitwa Ngarambe yagize ati yakomeje ikubita inzu nta muntu yahitanye, igikuta bishoboka ko cyaba cyagwiriye abantu, cyaba cyagwiriye abantu. Impanuka ishobora kuba yatewe no kubura feri. Murabyumva uko byagenze. Uwitwa Ngarambe we yagize ati yakomeje ikubita inzu nta muntu yahitanye, igikuta cyahise gisenyuka ariko bakeka ko iyi mpanuka yatewe no kubura feri. Undi witwa Ntambara Jean Bosco we yavuze ko iyi modoka yabanje kugonga iyari iri imbere yayo, ati imwe yamaze kugonga indi ifata umuvuduko mwinshi irenga umuhanda igonga urukuta, abantu bakomeretse abandi babajyanye kwa muganga, Zebra ikora ingendo, abandi babajyanye kwa muganga. Zebra ikora ingendo zerekeza mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Rusizi. Ntabwo umubare w'abakomeretse muri iyi mpanuka uramenyekana. Ngayo nguko rero nimundebere ibibereye hariya i Nyabugogo. Ndagusaba kugira ngo ukore subscribe, ukore ku nzogera kugira tujye tubana mu biganiro byacu bigiye bitandukanye. Urabona ko nta masaha yari ashize maze gushyiraho cya kiganiro ya nkuru, none n'iyi dore ihise iza. Ndagusaba gukora ku nzogera, ugakora subscribe, ugasharinga kugira tujye tubana mu biganiro byacu bigiye bitandukanye. Ciao ciao, it's your boy Blaze Boy, making urebe ko wakoze subscribe kugira tujye twibanira.